abahanzi nibagabanyize drama niba akakanya sinakagombye kuba nchirisoni ngo mfate Muyango mugereranye na The Ben mu bitaramo bakoreye Musanze Muyango we unyumvire Muyango Claudine unyumvire nyine urikumva urwega ibintu bigezeho ndari mara hosting araza ka ari mara hosting nuko mubona gusonya ngo kwinjira ngo byari bitandukanye ngo Muyango wanze ngo kwinjira byari 2022 binjiriraga wewe kwa Ben ho byari bihenze ariko nanone ubwabyo no kugira imbaraga zo kugereranya abantu ba The Ben yari 15 ya make ngaibe 22 VIP na magana babonaga abantu bari bahari abenshi si ubutumwa bari buze kubona video bari buze kubona video bari buze kubona video bari buze kubona abantu abantu buri bikuta kugira abashe kubirebanya nta bushozi bari bafite hejuru y'inzu se hejuru y'inzu n'ubwinshi cyangwa n'uko nyina abantu bari hejuru y'amazu kugira ngo bari ari ibintu bibaze ko baza kubinjira muri iki gitaramo ariko abahanzi bakwiye kuva mu myumvire y'amafuti mu myumvire yo kwisanga muri scandale niba ari scandale zabayeze ku banyamakuru bazirwaniremo wowe urabizamo kumara miki k'abantu bizarangira bavuze ngo dukunda ibiganiro byawe uribuka Melody atanga interview sinibuka niba ari kwa Irene avuga ati nawe n'umuntu arambira ngo kudaheruka gusohora ikiganiro kudusetsa none se byose uburyo bwo kwamamaza oya urakwibagirwa bikunda interview zawe bisanga umuntu kwibaje avuga ariko birakora biramukorera Melody bikorera nyiri cyane Melody byaramukorera we ntabwo reka dre se umuntu yari kumujya gute yatari mu kiganiro ngahiba akora ibiganiro ariko ramamaza n'ese mu kiganiro nako bapininga hindirimo sidirimo barayireba barayireba nyine nikanga byo muri komite n'ese umuntu yari kumubona bigenze bi nikanga byo ku kiganiro nikanga byo mu kiganiro uburyo bwose zaboneka mu zabo uburyo mwamushuka nako ye promotion oya ikore nta kibazo ibyo gibyo nayo rero dibyara mu kore ya komite akora aho iyo promotion ikoze gute nyine n'ugushaka ibindi bintu bituma abantu basaka none se ibiganiro ushaka kwa komerodi byo kuri tubi ntacyo byamumariye mu buryo bwa marketing ubyo girahari ariko umuziki wasiga waruvuze ngo ibiganiro nibyo abantu bakundaga ni bakunda indirimbo uvuze ku kiganiro koze kwa muninda rero ibi nibikomeza uzisanga abaturage bakunda ibiganiro byawe kurusha imiziki imiziki zarangira isigaye ubwo sugashingira ku kishingiye utujye kuri Melody waruvuze ubwo niho nari ntangira urugero oya impamvu nari namuvuze nta n'ubwo nari muvuze ku Melody nari ntangira urugero yatanze ubwe ubwe akarwitangira ngo kudaheruka gusohora ibiganiro kudaheruka gusohora ikiganiro kuko nari nanacanagira icyo gihe nini nayo ryoje nanjye hari abantu nzi bakunda Melody kuri interview urumva bahita bamukunda nyine se bamukura yadakoze interview noneho rero bamukura he bagombye kumukunda kuri ibiganiro bamukunda mu buryo bwose anyuramo muhanza atsinda zose icyo ni kugusobanurira nibikomeza bigira ndirimbo kazi bigira gushuka abahanzi igihe ndirimbo kazi bagirwa na Melody kurusha indirimbo bazaba bategereje hari abandi ariko nanone benshi bategereje ibihangano ngaho umwe wagabanuka Melody umva ibiganiro abandi umwe wagabanuka nubwo ngo Melody ugomba kumusanga no sasho kizo nuko umubona niyo marketing yanjye y'umuhanzi njye nago tubyanze ariko turebe kina curuza ari iki sibyo muri management zina gacuruza bihangana kuko brand ni ntagarwa ngo ndimo gusaba muri management za brand haba hagomba no kuzamo ikintu cyo kwiburisha rega burya ukeeping izina byawe ariko uboneke ukaboneka ni none tukaboneka yeso Melody wamona nose naya mu minsi ishize yari yandagaye yarafite ibikorwa ava kuri live ajya kuri space ariko barahuza ari gutegura ari kubategurira nicyo ne kukubwira nyine agomba kuza akabatuvangavanga kongera akagenda ese kandi aricyo ndi kukubwira nyine ubu ngubu bushobora kuba baravuze ati nyamara mu minsi ishize twari dukabije reka tubanze tujye bategure bashaka ibihangano turinde izari bigezeho aho tagiye bakakavamo inkuru imwe gusa yundi muhanzi atari we eh iki ndi kugusobanurira abahanzi bakwiye kuva muri izi drama naho nibakomeza bizarangira twikunda igiti iyi show bizi kuva yabaho drama yagiye ibana nazo paka ntabwo bizashoboka ntabwo ari yabarokora iyi show reka nkubwire drama za kera ya gospel krema nyine reka nkusobanure izi drama za kera drama zabayo kuva kera zabaho punitse ari mpamvu twavuze drama za kera kaje muri ibi zari za drama zo kuvuga ngo akenewe nyinshi ngo nagira ikibazo n'umu DJ ngo yankupiyeho indirimbo
ngo bavunye CD ngo bavunye CD Banyamakuru ya zisibye muri systeme uri kubyumva nibyari bya kera akanya ibyo bari barimo abajama barimo baraza mu ibirimo mu ngubu birimo nurwago rwanya no kugira gute no kwibasira mana sibyo no kwangiza izina ry'umuntu ugasanga birimo gukora na regasi bya basigira mana na regasi bya siga ikigano cy'umuntu n'iki nandi kuri kigaro cy'umugabo witwa Scovia ari kuvuga ngo hagati ya The Ben na Melody bamwe mu bafana babo ibi bintu bikomeje hari igihe umwe yajya ahura n'undi akamukubitiwe cyase akaba yanamuka ibihe bintu bimeze ibi byo guhangana kwabo byarangiye se yego bari yashyizwe biko tuvuga ko byarangiye wagiye se muri bacocetse wagiye muri jya muri commentaire hari urebe comments abaturage bazo kubyosha abo ni bo turi kuvuga none se bari turi kuvuga ni none se kelima ushobora kuvuga impamvu eshatu debe na Melody uvuga ngo barahanganye bapfa bubwa pa nibyitangaza muri kiketi ntago bahanganye na gatagazamo ko sivyo rikongeze none so umuturage azajya kwishyura ikibazo cya Melody gute kandi ari shop none tukubwira ngo soma ko bitaraba abafana bitaraba ko bitaraba ikibazo nakubwiye ibi bintu bikomeje bikomeje bivuga ngo bitaraba nta kibazo kizabaho rwose cyaba pundi cyaba ko kabi busumizi natavuye ngo batarwanye kubyo ari tumwe kugusha ibingi ntago byari byakageza uko byari birenze ibi muri za gumaguma bamwe bafata abafana bakabagurira abandi bakabatera amabuye uwo nguwo ateye amabuye bateraga mu bifinali kweri igikombe cy'isaha yo kurwana bateraga kwera ko igikombe kidahubwo bashaka none se nyine kuki se batatashye ngo barwanire muri backstage nuko bigenda ntabwo byakomeza gutya umuntu atinyuze gufata ibikaritera kuri stage uca atari te mugenzi we habuze iki none se imbere nyine kuki se kuki batasotse imbere ntabwo hari abantu kuki se bataritanye ubwabo barite batiza ko abarenganyije Abanyarwanda bazi neza ko ibyo bintu by'urugomo bidakora hano ibyo ni wabijyana hano ariko umuntu ntabwo urugomo rukora niba umuntu yarifuje agatera ibuye atazingurira afata umuntu urumva biriya bintu ubona bya comment birangira hariya hano abantu bibarenga ibihumbi na ibi ngibi twari tuvuze bityo tuvuga tuti ese abantu bazasiganize regasi zatuma bahora bagukwa n'iki byose ibi bintu barimo gukora muri aya matiku n'iki byose yangiza izina ry'umuntu runaka kuvuga izatuma n'izo regasi zitaha
ntago barabahanzi bagakunda kenshi usanga muri Jireso ntoramona muri ibi ngibi sahubwa abanzi bakura mu zitandukanye n'abanubanzi batanu nico turi kandi n'umuryango avuka nico nari mumbaza n'iki cyo cyo yakuriyemo Bravani ya Bravo yakuriye mu bihamye ntago umuntu wakuza hamiriza ajya muri zo drama nico nico turatanukanye n'umuntu rero wakoze hiti hagashya nyine aho yakagombye hagomba gushya paka ibyo ngibyo haraza gusigara iki nyuma y'hazazigara ibintu bikomeje hari igihe umwe yajya ahura n'undi akamukwitibuye cyangwa se akaba yanamukanda ibihe bintu bimeze ibi byo guhangana kwabo byarangiye se yego wari yashyizwe ko tuvuga ko byarangiye wagiye se muri wagiye muri jya muri commentaire hari urebe comments abaturage bazo kubyosha abo ni batabo ngaho turi kuvuga none se bari kuvuga ndi none se Clema ushobora kuvuga impamvu eshatu debe na melody uvuga ngo barahanganye bapfa bubwa pani byitangaza mu cricket ntabwo bahanganye na gato none so umuturage azajya kwishyura ikibazo cya Melody gute kandi ari shop none turikubwira ngo soma ko bitaraba abafana ko bitaraba ko bitaraba ikibazo cyo nakubwiye ibi bintu bikomeje bikomeje bivuga ngo ko bitaraba nta kibazo kizabaho rwose cyaba pundi cyane ko bibusumiza na tavuye batarwanya ko byari tumwe kugushira ingiye ntabwo byari byakageza uko byari birenze ibi muri za gumaguma bamwe bafata abafana bakabagurira abandi bakabatera amabuye ngo wateye amabuye bateraga mu bifinali kweri kuki sasa yo kurwana bateraga kwera ko igikombe kidahubwo bashaka kuki se batatashye ngo arwanire muri backstage nuko bigenda ntabwo byakomeza gutyo umuntu atinyuze gufata ibyakaritera kuri stage kuki atabiteye mugenzi we kuki atabiteye mugenzi we habuze iki nyine kuki batasotse imbere ntabwo hari abantu kuki se bataritiranye ubwabo bariteye batize ko abarenganyije None se umuntu